ibanga se navuga ni imibereho kumenya ibintu ugomba uko ugomba kubaho ibyo ugomba kwirinda ukabyirinda ibyo ugomba gukora ukabikora mbese ukabaho nkuko ugomba kubaho kuko hari amategeko y'ubuzima hari amategeko y'ubuzima atazwi cyane kandi amategeko munani y'ubuzima agomba gukurikizwa so iyo ukurikije ya amategeko nkuko twayavuze umunani neza muri gahunda umuntu yasobanukiwe ntago ugira ibibazo nk'iby'umuntu utayakurikiza dushaka kuba twicaranye itunganya imyaka ukaba urimo wihungiza agiye ntihungiza kubera imibereho mbayeho nabivuze mu kiganiro umuntu umwe aranyandikira ambwira ngo kugira ngo wirinde ibibazo bya menopause no kugira ngo utazasaza vuba kuko iyo umuntu atangiye kugira muri menopause nabwo nibwo gusaza bita byihuta ngo yahawe na muganga sinzi niba ari byo uhiterisi bayikuramo none se hari igihe kigera menopause ikagaha umuntu agahenge yego hari imyaka runaka noneho umugore ageramo ahwi akituriza akabaho neza burya rero yego impamba itakugeza I Kigali wirira ku Ruyenzi yego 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 giti amafaranga atakubaka inzu yubakisha umubiri cyane ni ngombwa ni muri Step Town Supermarket ku Ruyenzi siho bibera se yego reka nsuze kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko ahuri ubice bitandukanye by'isi ubuzima bumeze neza niba utameze neza kandi ndagukomeza nkubwira yuko ubuzima tubamo niko bigenda uyu munsi biba ari byiza ejo bikaba bibi uyu munsi biba ari bibi ejo bikaba byiza kubera Imana uyu munsi ndi kuri Hotel Galaxy mu Kiyovu nongeye gukorera ikiganiro ndi kumwe n'uyu mama benshi mwakunze imitekerereze cyangwa ibitekerezo yaduhaye ku buzima niwe tugiye kongera kuganira uyu munsi Jeannette ikaze ari kurasa neza cyane niba ari ku wa mbere simbizi ikaze murakoze cyane eh nishimiye kubana namwe uyu munsi umeze neza meze neza Imana yego aha ni iby'agaciro gakomeye kuba nongeye kubona Jeannette ntabwo umwanya we byoroha kuwubona cyangwa se kuba yaboneka mu buryo bworoshye kugira ngo tugirane igihe nk'iki ngiki tugiye kugira cy'ikiganiro Jeannette twaganiriye nawe haciyemo iminsi umunani ngira ngo tuganiriye twavuze ku buzima tuvuga ku buryo umuntu ashobora kuba yafata neza ubuzima bwe bukaramba cyangwa se bukabaho butamubangamiye nawe atabubangamiye icyo gihe twagize ikiganiro cyiza aritanga abona igihe cyo kubaganiriza hanyuma anagira umwanya mwiza wo guha abantu umwanya bamusanga ku kazi ahantu akorera bamwe arabafasha abandi bacyari muri process babaye benshi ariko nkeka ko hamwe n'igihe hamwe n'Imana bizagenda neza biragenda ariko biragenda mu mahirwe y'Imana yego ubuzima bwose burya tubukesha amaboko y'Imana yego reka mpere kuri feedback wakiriye ariko kubera yuko abantu hano tugenda tubunguka umunsi ku munsi hari n'abakeneye kongera kumenya presentation yawe kukumva hari abashya baba baje kuri chaîne uyu munsi hari ababarebye ikiganiro bwa mbere cy'ubushize batarakibonye turaza no kuba hari link baze kukireba kugira ngo mutaza kongera gusubiramo ibintu ugira ubibwire kuko abantu kuri social media hora bazamuka nitwa Jeannette Mukeshimana ndo mu mama w'abana batatu ndo mudamu nkaba nkunda Imana nkunda n'abantu nkabafite interest cyangwa interest mu bintu by'ubuzima kuva kera nibyo nabayemo nibyo nize kandi ndabikunda ndakora mbikunda kandi nkaba mfite n'intego y'ubuzima yo gufasha abantu kubaho imibereho myiza itari mu burwayi yego abantu benshi bashoboka yego nkaba mfite target nibura gufasha nibura abanyarwanda miliyoni y'abanyarwanda nibura miliyoni muri 13 nibura miliyoni y'abanyarwanda kubaho imibereho myiza yego abantu bajya bashaka kuvuga ngo ndashaka kunanuka ariko twebwe intego tuba dufashe dufasha abantu no kubafasha kubaho neza noneho bakaba bananuka ariko atari yo ntego nuko kugira ubuzima bwiza no kunanuka bikaziramo ariko intego si ukusa neza intego si ukugira
shape nyine nyicupa singirihe Coca-Cola shape niko bavuga. No ya intego yacu ni gufasha abantu kubaho neza kuko iyo ubayeho neza nibyo byose biraza. Biza mbese ari nk'inyungu inyungu ukuyeho mu mibereho myiza ikaziraho ariko intego ntago ari kunanura abantu intego niyo kubaho neza. Yego. Hanyuma ubushize tuganira rero abantu benshi gira ngo niba warafashe umwanya wo kujya kuri comment section ugasoma ukareba ibyo abantu banditseho kuko byari byinshi ntabaze bya bindi bakwandikiye inbox n'abagusanze muri office abantu benshi ntago bemeye aje yawe naravuze nti Jeannette ko mumubona kugira ngo mumve neza ibintu agiye kubafasha ibyo ari byo n'uburyo nawe ubwe yabikoze ari hejuru y'imyaka 50 abantu ntibabyumvise naravuze nti ntago bibaho swati yatubeshye kuko hano hanze abantu benshi barabeshye yatubeshye ntabwo bibaho ntabwo bishoboka ugasanga umuntu nkabo niganya nabo urabona ukuntu ngana ugasanga barakuruta sibyo kandi nkeka ko imyaka yanjye wanambyara ariko ntago abantu babyumvise ntago abantu bakiriye ko bishoboka ko Jeannette gutya angana gutya garagara imyaka ye yarenga 50 52 ubwo niho ndi buhere rero ntarajya muri feedback tubwire ibanga wakoresheje kuko naryo uko byagenda kose abantu bashaka kurikoresha nabo ntibasaze yego umuntu akaza saza ku gihe cy'Imana ko buri muntu afite itariki ye ariko umuntu ntasaze imburagihe nibyo ko ibyo uvuga nanjye narabibonye kuko abantu benshi baje batugana abenshi nicyo kibazo cya mbere babazaga ati koko biriya bintu n'ukuri cyangwa se ni marketing uvuga ni icyo bavuze n'ukuri ntago wajya n'ikiganiro cyari kigamije marketing ntago cyari kigamije oya ntago cyari kigamije marketing nibyo dukora byose ni ugufasha abantu yego marketing ziyemo byaba ari benefits nta kibazo ariko ntago ariyo ari icyo kintu twari tugamije ibyo byavuzwe n'ukuri ntago ndi hejuru y'imyaka 50 ntago ari ukubeshya hari n'abantu baje ku kazi barabaza none bakabaza abandi bantu dukorana mutubwiza ukuri biriya nibyo dogeza amahirwe basanga hari umuntu twiganye ati nibyo twariganye ati kandi imyaka yanjye ni iyi so nta kuntu byaba atari ukuri so ibyo ni ukuri ibanga se navuga ni imibereho kumenya ibintu ugomba uko ugomba kubaho ibyo ugomba kwirinda ukabyirinda ibyo ugomba gukora ukabikora mbese ukabaho nk'uko ugomba kubaho kuko hari amategeko y'ubuzima hari amategeko y'ubuzima atazwi cyane kandi amategeko 8 y'ubuzima agomba gukurikizwa so iyo ugerageje no kuyakurikiza ubaho neza gusaza ntawe uzabibuza ariko ugasaza igihe kigeze kandi ugasaza utababaye yego byaba byiza umuntu abaye agize imyaka 80 akibasha kwirukankana n'abana n'abuzukuru akibasha kuraninga business akibasha kujya muri sport agaterura ibyuma akibasha kujya mu murimo ukajya mu kazi ukakora nta pension y'imyaka 60 igihe sinyemera burya nibwira ko ibaza ko nkawe nyuma y'imyaka 8 ubu ngubu umuntu yabwira ngo va mu kazi njye sinarabyemera akazi ni burya ubuzima ni umurimo ubuzima ni movement amaraso agomba gusirikira kandi ntago ari siporo gusa ikoresha amaraso gusirikira ahubwo ibyo dukora mu hanze muri jardin hari ukuntu usanga abanyarwanda dufite umuco wo gutuma abakozi abana ikintu cyose mpereza ikinterurira iki ugasanga umuntu aricara cyane amasaha yo kuryama niyo menshi amasaha yo kwicara niyo menshi kuri televiziyo kuri telefone kwicara mu modoka muri office ugasanga muvuma amaraso ntasirikira ibyo byose rero bifavoriza gusaza ubwo se Jeanne umuntu akurebye gutya kuri kamera yatekereza kuri mu myaka 30 29 30 rwose uramutse ubibwiye umuntu ufite imyaka 30 ntago yahakana ubwo nkibaza watangiye gutekereza iyi discipline ryari yo gushyira ubuzima bwawe ku murongo nkeka ko bitangira kandi ntago ari ibintu umuntu akora uwo munsi ni ibintu bitwara igihe watangiye kubitekereza ryari no gukora iyo discipline discipline navuga nko mu myaka nk'icumi ishize nuko ntashaka kubitereza ngo menye neza igihe natangiriye ariko nkinjira muri ibintu bya natural no kubyiga no kubisobanukirwa nta myaka irenga icumi ishize kubishyira mu bikorwa yego ntago nagiye mu bintu bidasanzwe cyane nk'inzoga n'amatabi cyangwa se kudakora siporo narayikoraga ariko bitari cyane ntarabishyira ntaramenya ngo nkuringa n'iki
mu kihe gihe byari abayahe masaha ndyama ibyo byose nari ntabimenye ariko bavuga nko mu myaka ishize 10 niho nabishyizemo imbaraga abikora ari ibintu nategereje bipanze byanditse bisobanutse yego hanyuma rero reka tujye kuri kuri feedback y'ikiganiro icyo wakiriye icyo wabonye mbese icyo byakweretse kuko twakoze ikiganiro nari nabibabwiyeho twashaka gukora ikiganiro kuri menopause nacyo uyu munsi tugiye gukoraho ikiganiro mu buryo burambuye ariko kiriya gihe twakoze kiriya kiganiro ngira ngo mbaze umunitrinisiyoniste wanabikoze wanagerageje gufasha abantu benshi ahe abantu inama ngufi zafasha abantu ntabwo nzi uko byagira impact ingana kuri ariko nyagasanagira uko nakora nuko bigenda kuri iki niki wakiriye feedback niye okay feedback nabonye nuko hari abantu benshi babyibushye benshi kuko umuntu wese winjiye muri rusange arakomanga ati nabonye ikiganiro cyawe ndashaka kunanuka winjiye wese ndashaka kunanuka ariko nabarwayi za diabete nabo baragaragaye cyane nibyo bintu bibiri muri rusange byagaragaye ni diabete n'umubyibuho ukabije ubundi n'ubuzima budasobanutse abantu bakaza kubaza ati se mbwira nakwirinda nte gusaza ubusa cyangwa nabaho guti imibereho myiza mbaho yeho ntarwaragurika cyangwa se ntarimo nakimira indwara mu mubiri bashaka mbese kugira ubuzima bwiza kandi buturutse muri gahunda umuntu yihaye nibyo bintu bitatu nabonye bigaragara ariko ikiriho cyane kigaragara no mubyibuka bishye yego aba mama cyane ubwo cases wagiye wakira tutavuze imwe kuri imwe ku bwo nanone ibanga ry'akazi wumva biterwa n'iki ahanini kuko nta muntu uzakubwira ngo ngiye nabonye mbyibuha bifite ahantu biva bakubwiye ko cases nyinshi wasanze umuntu abantu babyibushwa n'iki iyo urebye muri rusange ko dufite questionnaire ndende hari ibibazo byinshi tubaza tuba dushaka kwinjira mu buzima bw'umuntu cyane kugira ngo tumenye impamvu umuntu afite icyo kibazo ari nayo muvura kuko akenshi iyo umaze kumenya impamvu ubasha noneho no gukurikirana icyo kibazo ugahera ku mpamvu ukazagera aho ukivana mu nzira utarebye sinye zigaragarira amaso nibura ukabaza umuntu kuva yavuka cyangwa se mu gihe cy'imyaka yo gukura yabayeho atya natya natya hari ibintu akora bitari ngombwa ukabasha no kugenda ubisubiza inyuma kandi icyo tuba twifuza ni uko biba ubuzima muri rusange ubuzima wihaye gahunda bikaba ari ibintu bikomeje akaba lifestyle icyo twabonye rero ni ukuvuga ngo lifestyle y'abantu yarahindutse cyane abantu sinzi niba ari gusirimuka cyangwa ni kutajijuka ariko nka siporo abantu ntabwo bakora siporo cyane icyo ni kimwe kukubaza umuntu uti se ukora siporo ingana iki aha agatangira kubitekereza uburyo umuntu atangiye gutekereza kuvuga ngo ntagabikora icyo ni kimwe kwicara cyane baricara nyine ni ukurya iyo wicaye uburya barya mu bintu bita mbese nta gahunda amasaha abonetse yose ugasanga umuntu ararya ibintu atagomba gufata akabirya amasaha atariyo kandi akarya byinshi ntarangiza ntakore siporo ibyo byonyine biba bihagije kugira ngo umuntu abyibuhe Okay. Ese Jane wowe urya inyama? Oya ntago ndya inyama. Kuva ryari? Hashize nk'ibyo by'imyaka 10. Imyaka 10 ishize utashobora kurya inyama. Yego. Nibyo wakugiriyemo inama? Ye mu bundi mu buzima nge uretse uko nabisomye inyama nubwo zifite intungamubiri. Yego. Byaba byiza utazifashe kubera impamvu. Yego. Ngiye gusobanura. Inyama ntabwo ari mbi ibintu biva ku nyamaswa ntabwo ari bibi byemewe hari ibyo bibiliya yemera inyama zivuye ku matungo tuzi nk'ibi dufata mu rwanda ingurube ntabwo yemewe na bibiliya irayibuza hari ibyemewe hari n'ibyemewe abantu benshi banze kuyivaho abantu biragoye kuko ariko burya umuntu w'umukristo ntabwo yakagombye kurya ingurube na bibiliya ivuga ngo ni abomination yitwa abomination ikintu imana yanga cyane so uretse n'ibyo burya inyama z'ingurube niyo waziteye kuri degere ingana iki ntago bakiteri zishobora gupfa ntago zishobora gupfa hari n'indwara nyinshi abantu barwara ugasanga umuntu arahora akorora bagashaka aho iyo nkorora ituruka bakayibura ugasanga ari ingurube ugasanga
arye ngurube harimo harimo indwara nyinshi mu ngurube udashobora kubona mu bipimo byo kwa muganga umuntu akaba afite utwo tubakteri tuva mu nyama z'ingurube tukicara mu bihaha tukicara mu mwijima tukicara mu mara nta kizami na kimwe kiza uzafata ngo utwo tuntu uzatubona so kuba bibiri bivuga no kuba biriho ni ikintu kigaragaza ko ari ikintu kibi ubwo rero inyama cyane avugaga simbi uretse izo nyine mbi ariko kubera uburyo amatungo abaye ubu ngubu ibyo zi ibyo amatungo agaburirwa uyu munsi inka zararishaga inka zikarisha zikaba kuzuba zikanywa amazi avuye mu butaka nta kindi kintu bazigaburiye ariko ubu barazigaburira ibintu birimo za hormone kugira ngo zikure vuba inyama ziboneka abantu babaye benshi ibyo ni ikibazo cy'isi abantu ibihugu bigomba gushaka uburyo abantu babona ibiryo so bakagerageza kubikuza vuba ariko ingaruka ziza mu bantu ntago zirebwaho yego icyo rero ugasanga umuntu ufite ubwenge agomba gutekereza ati ni gute nakwicungira amagara uramutse ubonye inyama nziza ziri organic wifite inka zawe cyangwa inkoko zawe wikuriza ibyo ntago wabigira ikibazo zitora zitora zitera amagi ya kinyarwanda ibyo bishobotse ntago ari ikibazo gikomeye ya nubwo hari ibindi bishobora kuzisimbura ariko icyo kibazo nicyo cyonyine cyatuma ushaka guhindura imibereho hari ubwo ni ibiki bya inyama byasimbura inyama ibishyimbo burya bibamo intungamubiri wabona no mu nyama ibishyimbo kandi turabifite byinshi burya hari amoko menshi y'ibishyimbo hari iby'umukara hari iby'amaso y'umweru hari iby'igitaka hari amabara hari amoko menshi cyane y'ibishyimbo ariko nuko twebwe tuzi ubwoko bumwe ariko iyo ubyinjiyemo ugiye no ku isoko ushobora kubona amoko atandukanye ni byiza rero kugerageza ibyo bintu byose biva mu butaka kuko ubutaka burya niho tuvana ibintu bitunga umubiri wacu ubwo rero ibintu byose biva mu butaka biri ku isoko umuntu akabigerageza ntibibe ngo bishyimbo gusa hari na za lentils turiya duhyimbo duto cyane natwe tubamo intungamubiri hari ibyitwa chickpeas nabyo bijya gusa n'amashaza ariko binini bijya gusa na kaki ukuntu nabyo ni ibishyimbo bibamo proteine ntizaba mu nyama ibintu byinshi birahari gusa nuko umuntu aba adasobanukiwe ibyo ari byo iyo ubimenye rero guhindura ntabwo biba ikibazo icyangombwa ni ubumenyi niyo mpamvu abantu bagomba guhora bashakisha niyo waba utabizi ukajya kuri internet ukagugulinga cyangwa se ukayegera ababisobanukiwe bakakubwira ariko ntiwiyicire ubuzima buri munsi uko uryaho kugira ngo urye kugira ngo ubeho neza ahubwo urarya urimo ugabanya imyaka yawe yo kubaho so nubwo bumenyi iyo umuntu amaze kubumenya ukabishyira mu bikorwa rwose ushobora gusubiza imyaka inyuma utuntu duto cyane uhinduye mu abenshi turarya kugira ngo duhage gusa kugira ngo twuzuze igihe twinjiye mu kiganiro nyirizina ubwo twari kuri feedback y'ikiganiro cy'ubushize uyu munsi tugiye kuganira kuri menopause ariko mu kanya hari amategeko ari utubwiye ngo amategeko 8 y'ubuzima sinzi niba uri buyacemo cyangwa niba uri buyatubwire nyuma sinzi uyu munsi turashaka ko dusobanukirwa na menopause dusobanukirwa n'uburyo umudamu cyangwa se umugore uri muri menopause uko akwiye kwitwara uko akwiye kubigenza kugira ngo ubuzima bwe bugire balance abeho atuje abeho afite ubuzima bumeze neza njye nahisemo gusaba Jeannette ko dukora iki kiganiro nyuma y'uko hari abadamu benshi memu n'abagiye baca kuri iyi kamera by'umwihariko naganiriye n'umudamu witwa Angelique Gatarayiha ambwira uburyo menopause ibangamira abadamu numva ni ikibazo ndavuga nti ubwo Angelique Gatarayiha abimbwiye ari umuntu tugira igihe cyo kuganira kandi nabo abantu bakaba bamubona nk'umuntu usobanukiwe nawe ubwo akaba atazi ngo nabigenza ne kugira ngo menopause ireke kuntera stress bivuze ngo hari abantu benshi hano hanze menopause ibangamira cyangwa se itera impinduka mu mubiri bakaba badaperforming uko bikwiye bakaba bananirwa akazi bakaba bataryohewe n'ubuzima kandi dufite abantu bafite ubumenyi kuri ibyo bintu bashobora kubidufasha bashobora kuduha ibitekerezo cyangwa se kuduha amareferanse twakurikiza tukagira ubuzima bwiza abamama bakagira ubuzima bwiza bashiki bacu bakagira ubuzima bwiza u Rwanda rukagira abamama bafite ubuzima bwiza mbese buri muntu mu cyiciro arimo ntabangamirwe niyo ngingo nshaka ko uyu munsi Jeannette adufashamo murakoze
warubaje ku kibazo cy'amategeko 8 y'ubuzima ahari imbere yuko twakwinjira kuri menopause nabivugaho gakeya nubwo wenda dushaka kubigarukaho ku ngingo zimwe na zimwe ariko amategeko 8 abumbiye mu kintu cya acronym yitwa New Start. New Start N ihagarariye nutrition, E ihagarariye exercise ariyo sport cyangwa se exercise, W ihagarariye amazi water. New. Yeah. Naho kuri Start hariho S ya sunshine izuba. T temperance mbese kumenya ibintu ukora n'urwego ubikoraho ibiryo kutarya nk'uko twari tuvuze mu kanya kurya ibintu byinshi ngo duhage kandi ukarya wenda utanashonje kuko ari amasaha yo kurya ugomba kugira temperance ukamenya ngo ibi wenda si nk'inzoga inzoga nazo ni kimwe mu bintu burya bishajisha ubusa bishajisha vuba isukari nyinshi temperance irimo byinshi ibyo by'inyama ibyo gukora exercise nabyo biri muri temperance ibiryo quantité y'ibiryo uko bivanga kuryama kare ku gihe ibyo byose ni temperance nagize kuri te a ni e ariyo umwuka duhumeka hari ukuntu burya twibera mu biro cyane air umwuka wo guhumeka burya tuba dukeneye kuba hanze mu biti nkaha ngaha kuko ibiti byo hanze biduha oxygen oxygen rero niyo natwe duhumeka twinjiza mu mubiri kuko za cellule z'umubiri zitunzwe na oxygen hanyuma ibyo duhumeka twebwe ni carbon dioxide niyo ibiti nabyo bitunzwe n'ibyo bintu rero tuba tugomba kuba hanze cyane tugahumeka umwuka mwiza kugira ngo tubeho neza aho ni ku mwuka wo guhumeka ti yindi Ari and rest kuruhuka burya hari ikintu tutibuka cyane kuruhuka ugasanga umuntu arakoze yageze saa sita saa saba saa munani z'ijoro akiri mu kazi akiri kuri computer akigerageza saa kumi n'imwe nuko akaba yabyutse saa kumi n'imwe akaba yabyutse ubwo ukaba uryamye nibura amasaha atatu ubundi umuntu akeneye kuryama amasaha 8 make yashoboka 8 n'abantu bakuru kandi uryama udakanguka mo hagati utabyuka ayo masaha niyo umubiri ukeneye ya nyuma rero kaba ari trust in God mu ukizera Imana itegeko rya nyuma ryo kwizera Imana burya ni itegeko twese tugomba ku waba uri muri hedini ry'urumo ryose ugomba kugira ikintu wizera burya utizera Imana hari ikindi kintu uba wizera so tugomba kumenya ngo ibibazo nicyo nk'abantu bagira ama stress menshi ni wigeze kumbaza ngo kuki utuje cyane uhura utuje umuntu nk'ubonye iteka iyo wizera Imana burya uzi ngo hari ibintu bishoboka ibindi Imana niyo ibishinzwe iyo bidashobotse ni ukuvuga ngo ntabwo yabyemeye hari impamvu Imana itakwemereye ko ibyo bintu bibaho kandi ukabyakira ko ari byo iyo ufite kwizera hari ahantu kwizera kwawe kugera ukaba uzi ko Imana iri kumwe nawe ibidashobotse hari impamvu kandi ukabyishimiramo nawe rero ukomeza kuguha imigisha kuko ntago ubaho complaining ngo Imana ibi hari impamvu ukabyakira kandi ubuzima bugakomeza ayo ni amategeko muri rusange agenga ubuzima iyo yinjiyemo rero muri detail ukabikurikiza ubaho neza yego twinjire rero muri menopause ya sinzi niba ugira ngo nsobanure muri rusange cyo menopause aricyo menopause ni ikintu kitigweho cyane mu bintu abantu abaganga biga gynecology cyangwa se abaganga bafasha abamama mu bintu byo mu myororokere ntabwo ari sije yigwaho cyane ngo bayinjiremo cyane kuko usanga abamama benshi bagira icyo kibazo kandi kubafasha ntago ari abamama benshi babona ubufasha abenshi babaha diagnostic itariyo kubera ko ibibazo bya menopause biba ari byinshi cyane hari ikintu cya hormone cyangwa imisemburo y'abamama itangira iyo umwana atangiye gukura atangiye kudevelopa amabere atangiye kugira imihango icyo gihe gitangiye rero hari imisemburo myinshi iba mu buzima bw'abakobwa cyane cyane avugana estrogene na progesterone yego zikagenda rero zihinduka bitewe n'igihe umukobwa arimo yego igihe cy'imihango haba hari za hormone zazamutse igihe cya ovulation kigira igomba gusohoka muri za ovaire
nazo hari izindi za hormone ziba zirimo ni ibintu rero byinshi bibera mu mubiri izo za hormone rero zinjira mu mubiri zikakora kuri za systeme zose z'ubuzima kuri ku mutima zikoraho za estrogene burya za harukuntu zibalance umutima aba iyo ugeranije abagabo n'abagore ku ndwara z'umutima abagore bakiri mu gihe cyo kubyara si kenshi bakunda kudevelop indwara nk'izo z'umutima indwara za diabete indwara mbese ziri muri metabolisme y'umubiri kubera izo iyo hormone ya estrogen hari ukuntu igenda ikabalance ibintu byose muri systeme y'umubiri yose ugasanga harimo ka estrogen gafite ikintu kabalancing aho muri icyo gihe rero ntago abamama bakibyara bakunda kugira ibyo ibibazo byinshi ya metabolisme kubera icyo kibazo cya estrogen. Yego. Iyo ibyo rero bigenda bihinduka cyane mu gihe atangiye amagi atangiye kugenda ashira mu mubiri. Igihe cy'imihango gitangiye kugenda kigabanuka agiye kwinjira mu gihe cyo gusaza. Za noneho iyo misemburo igenda igabanuka. Kubera rero umubiri ubu bimenyereye umenyere gukoreshwa systeme yose imenyere gukoreshwa n'iyo misemburo. Yego. Iyo habayeho changement akenshi usanga habayeho ibibazo muri sisteme y'imi wasanga umuntu mu mutwe ntaga gitekereza neza ribagirwa ugasanga muri iteris hajemo ibibyimba ugasanga mu kubyibuha birahindutse umuntu atangiye gukura yaratangiye kubyibuha so ibyo nibimenyetso bimwe na bimwe bigenda bigaragara muri menopause menopause rero iza cyagihe umumama atangiye kutabona imihango. Yego. Iyo rero ni umunsi umwe hari umunsi wa nyuma w'imihango. Iyo uwo munsi ugeze ukabara nibura umwaka wose nta mihango igaragaye icyo gihe niho tuvuga ko umumama yinjiye muri menopause. Iyo imihango ihagaze ukabara amezi 12. Nta mihango irongera kuboneka niyo twaba dukiye. Ariko mbere yaho haba haratangiye za sinye hari premenopause hakaba na postmenopause icyo gihe cya prem nk'uko imyaka kuva ku myaka 45 kuzamura icyo gihe buri muri menopause hagati ya 45 na 50 yego mbere yaho rero kuri 40 hagati ya 40 na 45 ni premenopause hashobora kubaho izo za changement zose zishobora kugenda zigaragara abantu rero bakagira za sinye zigenda zitandukana bitewe n'umubiri yeah aha menopause hagati ya 40 na 45 birashoboka. Yego. Ariko noneho hari umuntu ushobora kugera 45 nta kimenyetso na kimwe arabona kiganisha kuri menopause. Memu naba hari nabagera 50 bakabyara. Ubwo biba byaratewe n'iki? Abantu bagira imibiri itandukanye. Yeah, kuko nubundi no mu gihe cyo gutangira kugira imihango abantu bagira kera abana batangira kwinjira mu kugira igihe cy'imihango kuva nko ku myaka 15 16 ariko ubu ibintu byarahindutse abana b'imyaka 9 batangira kubona imihango ni ibintu rero byagiye bihindagurika ariko imibiri y'abantu bugira atandukanye hari abagira sinye nyuma y'igihe hari abo bizigaragara hakiri kare hari abagira nyinshi hari abagira dukeya hari abatagira n'ikintu rwose ntibagire na hot flashes ntizigaragara so hari ukuntu Imana yaturemye mu buryo butandukanye nta kintu wavuga ngo twese duhurira dushobora guhurira kuri ku kintu iki n'iki ariko dushobora no kubitandukaniraho byose ntabwo rero ibimenyetso byose uko biri bishobora kuguhuriraho cyangwa se ntibinaguhure cyangwa ntibinabe ni ibintu rero bigenda bihindagurika hanyuma menopause rero benshi batesha umutwe benshi ntabwo biba biboroheye usanga umwe arimo arakubwira ati ndashyushye cyane cyangwa undi akakubwira ati njye iyo nyirimo cyangwa se nkigeramo narakonjaga cyane icyo gihe cyo gukonja kigaba igihe kinini kandi hanashyushye hari izuba ariko kumva arakonje cyangwa se agashyuha cyane mu kajagari none ahangaha arashyushye nyuma y'isaha bikarekera mu mwanya agataranspira mu gihe abandi wenda nka gutya hari akantu hari amafu ugasanga donko birahindagurika gutyo umuntu yabigenza ate ni gute yabisubiza kuri ara normal okay habaho ibintu byinshi bigenda bihindagurika mu mubiri nkuko twavuze hari bikora kuri za hormone kuri za organe zose ikibazo cya estrogene iyo gitangiye kugabanuka usanga bikora kuri za organe z'umubiri hafi ya zose umuntu ukabona
hari nabo ba diagnostinga ko ari afite indwara za nka depression kubera ko atashobora gukora akazi neza umuntu akaza kubwira ati rwose nta go concentration byaranze ati mu rugo ndavuga nabi ati abantu bose baribaza iki cyabaye ashihura abantu ntacyo ashihura abantu abana bagasanga nta mahoro ari mu rugo ariko bikaba byose biterwa n'icyo kibazo cya hormone kirimo kigenda kizamuka kimanuka za hormone ziba zirimo zikora mu vuma ingano imeze gutya izamuka imanuka ibizamuka imanuka icyo ibyo bintu rero uko umubiri warumenyereye kubona ibintu mu buryo budahinduka noneho hatangiye kuza rero ibibazo bimwanya estrogen irazamutse ejo progesterone iramanutse ejo habayeho icyo kintu cyo guhora bimeze bigatuma rero umubiri wose ntabwo ari organe imwe ahubwo ugasanga umubiri wose araha utangiye kuribwa mu mavi utangiye kubabara mu mara cyo kumva utangiye kujya ubyimba umaze kurya rwamara kurya ukumva ntabwo uriye byinshi ariko uruzuye za muri mu mara habamo bakteri nziza n'indi bakteri mbi rero iyo yamaze kwidevelopa cyane ushobora kugiramo uturwara twinshi icyo gihe ugasanga rwose umuntu ahose afite uburibwe mu nda budasobanutse mbese ibirwara bitandukanye bitafite gahunda bagashobora kuba bakubwira ko ufite ikibazo gikaze kandi gusa kandi nta ari ikibazo cya hormone zitameze neza niyo mpamvu akenshi abamama bageze mu gihe cya menopause kuva ku myaka 45 kugeza kuri za 60 iyo utitonze vura indwara bitewe n'ibyo wavuze ibimenyetso ariko iyo dahuye n'umuntu usobanukiwe neza wakagombye kukugira inama yo guhindura utuntu tumwe ushaka kujya ku miti kronike kandi bitari ngombwa kandi nta kibazo ufite ahubwo ari ibyo bintu birimo bihindagurika hari utuntu duke wakagombye guhindura gusa ibintu bitagenda neza niki gikaruma iyo misemburo rero kugira ngo yongere ijye ku murongo urabagira inama ese ni ibiryo ni imiti ni regime umumama akora iki iyo yageze mu gihe cya menopause gusa nanone hari ikintu ndashobora kuba utadusobanuye sinzi niba ariko niba hari ubumenyi wabi icyo dusangizaho abagore batagize umugisha wo kubyara cyangwa gutanga ubuzima cyangwa bakibitegereje yageze muri menopause hari igihe agira impinduka mbi agatekereza yuko ashobora kuba yasamye kandi atasamye akaba yinjiye muri menopause we akagira impinduka mbi mu buzima nka kwa kundi umugore agira isesemi cyangwa kandi utundi tuntu mu gihe yasamye sinzi uburyo wenda byo aho bita umuntu yabitandukanyiriza uwagize umugisha wo kubyara n'utarawugize nabo ngo hari uburyo biba bitandukanye mu mikorere y'umubiri ese bo wabaha iyihe nama ubundi abamama cyangwa se abagore bose igihe cya menopause iyo kigeze ibimenyetso biba ari bimwe kuko za hormone niyo aba yarabyaye cyangwa atarabyaye cyakora bishobora guterwa wenda n'uburwayi cyane niba ari uburwayi cyangwa se nta mahirwe yagize yo kubyara ibyo nabyo bishobora kuba bitandukanye ariko imisemburo iba ari imwe iba yarakozwe nk'uko igomba gukora n'igihe iyo kigeze kigabanuka iragabanuka kuko amagi agenda asohoka buri gihe uko imihango ije ubwo ni ukuvuga ko wenda nta spermis iba yinjiye niyo mpamvu nta iyo iteri sibonye ko nta mwana uje irekura ibintu yari yaprepaye byo kwitegura umwana bitarekura so amagi rero agenda asohoka kuzageza ariko Jeannette nguciye mu ijambo hari abamama bajya babwirwa ko nta magi basigaranye mu nda kandi batarajya muri menopause ubwo nibo wumve nyine ukuntu bigenda hari abamama baba bategereje urubyaro ariko amagi akaba atakirema mu nda ngira ngo iyo ageze muri menopause nubwo ugira ikibazo gitandukanye n'icy'abandi ibyo ni uburwayi uburwayi bibaho ariko ni ibintu bitari normal nk'uko ushobora wenda kuba waravukanye ikibazo kuba nta magi akiri mu nda cyangwa nta nayo wavukanye cyangwa se za trompe zawe na za ovel zitashobora kurema ayo magi kuvuga ngo za hormone ntago zihagije ngo zireme ya magi azasohoka so icyo ni ikibazo cy'ubuzima umuntu ashobora kuba yaravukanye ibyo byo birashoboka kuba rero nyuma igihe cya menopause kigera ibyo bigahinduka birashoboka kuko n'ubundi abantu baratandukanye ashobora kugira ibimenyetso byinshi ashobora kugira bikeya ashobora kutagira n'ibyo agira
ariko ntago bishobora gutanduka kuko we atagize abana cyangwa ndi yabagize oya menopause ni imwe ahubwo biterwa nuko we ubyitwayemo kugira ngo wirinde nyine kugira ibyo bibazo byose biguhuriraho hari uburyo umuntu ashobora kwitwara akababaho neza yishimye nk'abantu bose kandi ari muri menopause atababaye cyangwa se adafite iyo depression atari ku miti cyangwa hari imiti myinshi abaganga barayitanga babishinzwe za hormone ziriya zifasha n'ubundi kwirinda urubyaro hari izo bashyira hamwe ku buryo zishaka kukurinda ibyo bibazo bya menopause zirahari ariko kandi byiza burya no kwibuka kubaza abaganga kuko biba bifite ingaruka iriya miti y'imisemburo ishobora kugira ingaruka ku kuko ni imisemburo baba bongera mu mubiri kandi iriya misemburo ntabwo aba ari natural ni ibintu biba byarakorewe mu nganda so umubiri uba utabimenyereye ubumenyere ibintu bya wawe mu mubiri wawe bakazanamo ibindi so ingaruka ziba zihari nubwo bifasha ariko biba ari byiza gusobanukirwa ukabaza muganga wawe akakubwira detaye zose ni iki gishobora ni izihe ngaruka zishobora kubaho kuko hariho abashobora kurwara amakanseri y'amabere kubera izo za iyo misemburo yindi yiyongere mu mubiri cyangwa kanseri yo muri nyababyeyi kubera iyo misemburo so abantu bose imibiri iratandukanye ni ukusobanukirwa ngo ni iyihe ngaruka ugafata icyemezo ubizi ko icyo kintu gishobora kuzaba niyo gishobora kuba cyangwa ikinabi haba hari shanse y'uko bishobora kubaho cyangwa se n'ibindi ukaba ufite icyo kintu kuko ubifite ushaka gufata umwanzuro ukavuga uti reka mbireke nigire wenda mu bintu bya natural ushakishe ushaka kugera ku cyo wifuza utarinze kujya ku miti chronique ariko ufite bwa bumenyi ni byiza kubisobanukirwa ukabyinjiramo uzi ngo ingaruka n'ubwiza bwabyo nk'umu nutritionist rero menopause ni gutya umuntu imisemburo yayimanura hasi cyangwa akayirekera kuri level imwe ntibizamuke ntibimanuke ku buryo bita kugira ngo nibyo derangement ihituruka ugasanga umuntu araryamye nijoro masegonda angahe haraho biza vuba vuba haraho bitaza vuba vuba nko minota itatu wakwiyorosa ugishyuhe kikaza ukaba uri yorosoye kiba gikabije cyane ku buryo utashaka ibiringiti utabikomeza mu kanya gato mu gihe ukibivanaho mu masegonda make ukumva gahita buje ukumva none imbeho irakwisha ugahita wiyorosa ugasanga uri muri ibyo ijoro rinze ricya utasinziriye ugasanga ibyo byose rero nibyo bizatera ya stress uvuze nabi kuko ntiwaryamye neza abantu barakwibazaho kuki utakonsantra ntago konsantrasiyo yarashize ntago urimo gufata amadesiziyo meza mu rugo umuhanda umuntu akagenda nabi kubera yuko nyine urabwira abantu bose nabi ya kubera ako kantu ko kuba utaryama neza iyo rero tubona abantu benshi baza ati rwose ubu ndarushye sinkisinzira ndarushye kandi nta kintu yari ayakora ati ndaryama rwose ku masaha atari ko nta bitotsi wamubaza ugasanga ibyuya bari muri burinda bucya aryama afite n'utuntu yihungiza yirirwa yihungiza ku manywa bye ugasanga nyine ugasanga n'umugabo nawe abigiriyemo abihombeyemo kubera ntasinzira nawe umuntu ari muri ibi buri kanya ugasanga nabyo bibaye ikibazo so kubifasha rero muri nutrition birahari birakoreka n'ubumenyi gusa abantu bagomba kumenya hari ibintu byinshi byo kwirinda bimwe wenda biba biruhije nk'ama contraceptive iziriya za hormone nyine iyo misemburo akenshi igira ingaruka mu gihe cya menopause ku bantu bayikoresheje cyane bakoresheje imisemburo ibuza urubyaro ubishoboye ukaba ufite izindi nzira zo kwirinda urubyaro cyangwa se warageze no muri menopause utakibyara nta mpamvu yo gukomeza kubifata hari igihe abantu bagira ubwoba akavuga ati sawa ukabyara we njye na papa runaka dufite barindwi ngize 45 kuko hari igihe 50 nabwo umuntu abyara ni ubwoba butuma abantu bakora bafata izo mezire yego icyo ni kimwe n'ubundi ntabwo cyaba ari cyo cyonyine ntabwo nagira abantu inama zo kureka ibyo bintu adafite izindi nzira ariko uzi uburyo bundi wakoresha bukora bwagufasha byaba ari igitekerezo cyiza kuko kimwe mu ngaruka zabyo ni hot flashes ni ibyo bibazo bindi byose bya za hormone zigenda zizamuka zimanuka so kubyirinda cyangwa ubonye ubundi buryo byaba ari ikintu cyiza hakabaho rero n'ibyo bindi twari twavuze kare
byo kufata ibintu biturutse ku nyamaswa nuko twabivuze biba birimo izindi hormone bateye ibisimba cyangwa se amatungo turya cyane cyane nk'ibi bikura vuba vuba nkuko twari twanabivuze n'ubushize ntago bipfa gukura gusa haba hari impamvu kandi uko tubifata ibyo byatewe cyangwa se za antibiotike bahaye inkoko za hormone bazahaye ngo zikure vuba vuba nibyo byinjira muri twebwe natwe bikatwirundamo noneho mu gihe cyagihe rero tugeze mu gihe cy'imisembu igenda igahurirana n'ibyo byose byaturutse hanze bikaza bigatera chaos mu mubiri ugasanga ibyo byuya nyine birakabije ahari umuntu utabifite abandi barabifite ugasanga n'ubuzima mbayeho butuma ibi bintu bigaragara so ubwo buzima rero iyo busobanukiwe ukirinda nk'ibyo twari tuvuze z'inyama ukagerageza kurya inyama ziri natural cyangwa ziri organic ibyo byagufasha kurusha umuntu urimo abifata kandi afite n'ibyo bindi mu mubiri bikuzurirana ikindi navuga nacyo umuntu yagerageza kwirinda uretse ibyo by'inyamaswa ubuzima bwo kwicara kugerageza gushyira ibiro kuri gahunda aba mama bafite ibiro byinshi bagira ibibazo bya menopause kuruta abafite bikenye umubyibuho ukabije ushobora kukongerera ibyuya byinshi kuruta unanutse okay kunanuka no kuvuga ngo ufite ubuzima bwiza ushobora kunanuka udafite ubuzima bwiza utarya neza utabayeho neza so iyo ukurikije ya mategeko nk'uko twayavuze umunani neza muri gahunda umuntu yasobanukiwe ntabwo ugira ibibazo nk'iby'umuntu utayakurikiza dushaka kuba twicaranye itunganya imyaka ukaba urimo wihungiza agiye ntihungiza kubera imibereho mbayeho so ibyo byose ni bya bindi twavuga byo gusobanukirwa ni gute nabaho ubuzima bwiza ibyo rero ni bimwe mu bintu umuntu yakwirinda harimo ibyo byo kurya harimo izo za hormone umuntu yishyiramo yirinda nyine urubyaro hakabaho n'ibindi bya urabona amacupa dukoresha ya plastike cyangwa se nibindi bintu na bikoresho dukoresha muri cuisine yego dushyiramo nk'ibiryo byasigaye ukabika muri frigo cyangwa se ukabishyira no muri micro-ondes ushaka gushyushya burya plastike nayo ifitemo ibintu bishobora kongera imisemburo biba byiza nk'iyo unywereye mu icupa rya plastike ugahita urijugunya ntuhore urikoresha kenshi na kenshi uko ritinda uko izuba rikubitaho niko na ya misemburo igenda yinjira mu mazi ukayinyweramo gake ugasanga ugize ya misemburo idasanzwe kandi wibwira ko ubuzima bwawe buhagaze neza so ni ibintu bimwe nk'ako kantu umuntu aba atazi ugerageje kunywera mu icupa ry'ikirahure amazi yawe ya buri munsi cyane iyo uzi ko ari bwicare ku zuba ukicarana icupa riri rifite ry'icyuma cyangwa se ry'ikirahure aho kugira ngo ukoreshe rya plastic warikoresha ukibuka kutongera kuhora urikoresha buri gihe no muri cuisine naho ntushyushye ibintu mu bintu bya plastic cyangwa ubibikemo cyangwa utwaremo ibiryo bishyushye uri wenda uri burye nka nyuma y'igihe mbese ikintu cya plastic umuntu akagerageza kukigabanya mu buryo bwose bushoboka kuko hari ubwo biba bitoroshye kuba wabivanaho burundu ariko nibura ukagerageza kubigabanya mu buryo bwose bushoboka yawe utuntu utuntu tumwe na tumwe umuntu yakwiga hari abagira stress cyangwa se ibibazo bya menopause ugasanga birafata uruhu gusa aragira ibiheri cyangwa se aragira impinduka uruhuruka akirabura yari inzobe cyangwa se akaba inzobe cyane sinzi niba no kuba inzobe cyane gusa benshi uruhuruzana ibiheri cyangwa rukagira utuntu tudasobanutse nabyo bituruka muri iyo misemburo cyangwa n'ibyo kurya umuntu aba yafashe agerageza kubishyira ku murongo bikanga akenshi ni imisemburo nk'uko ubona n'ubundi iyo abana batangiye gukura hari abagira ibiheri byinshi ku mubiri burya ni imisemburo mishya iyo itangiye kuza ni umubiri urimo kwakira iyo misemburo n'iyo rero irimo ivamo za reaction nazo zigenda zigaragara ku ruhu ku bantu bamwe na bamwe uko twabivuze ntabwo abantu bose bagira ibimenyetso bimwe ushobora kuguhuriraho byose cyangwa se ukagira tumwe tumwe rero ibyo ni ibimenyetso bimwe nk'uko twavuze iyo misemburo iragenda igakora ku ngingo nyinshi z'umubiri kuko no ku ruhu ikoraho kuri estrogen hari ukuntu ifite nayo ikorana na vitamine A y'uruhu kuba rero hari ibintu biza bihindagurika ku ruhu ibyo ni ikimenyetso kimwe mu bimenyetso bya menopause utubwiye ibyo umuntu yirinda kurya ariko hari n'ibyo barya bikaborohereza ubuzima bigatuma
umuntu nyine ubwo bushyuhe ngo ni ikintu kigishyuhe ngo ntagaro bwa bushyuhe bwa bandi abantu batekereza we ikintu kigishyuhe kiba kigurumana mu muntu n'igishyuhe umuntu yabigenza yarya ibiki kuko ibyo yirinda byo twabyumvise ari mizo nyama n'ibindi wavuze ni ibiki yarya bizajya bimworohereza ni ibiki ya ibitabura kwifunguro cyangwa se mu byo ashyira mu mubiri Okay, hariho ibintu byinshi bifitemo estrogene kuko nubundi bayagabanutse kandi niyo ikora cyane muri ibintu by'imisemburo nka soya ama produits ava kuri soya soya ni imwe mu kintu abamama bari muri iyi myaka nyine mu menopause baba bagomba gukoresha cyane ari amata ari tofu ari ariko nanone ikindi biba byiza ko umenya ngo iyi soya ntabwo wenda ari modified kuko nkuko ari organic yeah ari organic nkuko twabivuze ibintu byose ubu basigaye babigerageza kukuza byinshi kubitubura kugira ngo bikwire abantu bose nanone iyo usanze ufashe ibyo bintu ushobora gusanga nkuko twavuze za nyama ugasanga ufashe ibintu nanone ushobora kukwangiza kandi utabizi biba byiza uramutse uzi ngo ibi bintu bihingwa he ubiguhaye ni umuntu usobanukiwe n'ibintu ntago ari ku isoko rusange aho barimo bacuruza batitaye ku buzima bw'umuntu ubashije kubibona nk'ahantu bashaka kugusobanura aho biva aho uko bikura cyangwa nawe ukabyihingira ibyo soya yaba ari ikintu cyiza kindi bakoresha ni ntago nibona cyane hano ariko ni flax seeds sinzi ni wizi ntago mbizi n'utuntu tw'utubuto tuto cyane tujya gusa na shokola muri za alimentation turahabwa hari n'akantu keza cyane kashyira imisemburo ku murongo wabirya mu biryo byawe bya mu gitondo wabirya muri smoothie ushobora gukora nka ji ukabishyiramo ushobora kubirya byonyine ibyo ni ibintu bimwe ubundi indyo yuzuye Indyo yuzuye twebwe mu Rwanda se ko ari ifiriti n'inyama oya n'umuceri aho ngaho hafi n'amasalade indyo yuzuye igomba kuba irimo ibintu byose by'ibimera bikabamo imbuto ntizibure imboga salade ntabwo bigomba kubura ku isahani mu buryo bushoboka inshuro nyinshi zishoboka nubwo wenda bitashaka kuboneka buri munsi ariko nibura nk'inshuro eshanu cyangwa esheshatu isahani ikaba iriho salade ubundi ibinyamafufu bikeya n'imboga na za legi ibishyimbo n'ibindi nk'ibyo ariko inyama nkeya mu buryo bwose bushoboka kuko icyo ni kimwe mu bintu tugomba kwirinda n'ahari ntari navuze ikindi kizamura imisemburo cyane cyangwa se kizamura uburiya bushyuhe twavugaga bigomba kwitabwaho inzoga abamama banywa inzoga babagira igishyuhe cyinshi kuruta abatazi ayigotomera yihanagura avuga ati njyamba imyaka 50 avuga ati nta gacupa ashate n'ubundi ntacyo akenshi abakubwira ati nyine abana be bamaze kuba bakuru ubona nyine hari ibyo atangiye kwishimira ni igihe cyo kwikunda no kwiha ibintu byose atari yakabonye Minerval yagiye ku ruhande ni igihe cyo kwiha ariko icupa ni ukurigabanya cyangwa ukarivaho udashaka ibyo bishyuhe icupa ni ukurigabanya cyangwa ukarivaho ikindi ni kafe kafe nayo abantu bafata kafe bagira ibishyuhe byinshi ikindi ni isukari nyinshi isukari y'umweru ni abantu bazifata nazo bagira ibishyuhe byinshi cyangwa se hot flashes zirabafata cyane kuruta abandi ibyo ni ibintu bimwe rero umuntu yakwirinda ese isukari y'umweru ko mbona mu mahoteli ahenshi ariyo badushishikariza gukoresha no mu bihugu byateye imbere niyo mbona bashyira imbere kuki abantu bagomba kuyirinda isukari y'umweru kubera yaranyuze mu ruganda cyane hariho n'abayishyiramo amaproduit atuma icya kuriya kugira ngo ijye gusa kuriya ntabwo ari ibintu naturere hari uburyo iba yanyuzemo kugira ngo ijye kugera kuri ruriya rwego niyo mpamvu usanga iriya bavuga ko ariyo nziza ifite ukuntu isa burya zikorwa kimwe ariko na etape zitandukanye ni nk'umuceri wa brown n'uw'umweru yego ni bimwe ni umuceri umwe ariko umwe uba uvuye utaraba processed cyane utaranyura mu byiciro binini by'uruganda bakawukuramo hakiri kare iki gifite ibishishwa n'isukari rero ni kuriya
ibitaragera hahandi yashizemo ibintu intunga mubiri cyane nta ntunga mubiri nyinshi rimwe isukari uretse nyine isukari okay nuko isukari tubakeneye kugira ngo tugire neje ariko burya intunga mubiri nyinshi ziri muri yasukari igisa n'igitaka niyo bakuramo itaraba itaranyura mu ruganda cyane uko igenda itinda mu ruganda niko igenda ihindura forme umubiri ukeneye ikazaza ibyoshye ariko umubiri atari yo ukeneye ahubwo iwangiza ikintu rero akenshi ibintu byinshi by'umweru ari umuceri w'umweru ari isukari y'umweru ari ifarini imigati y'umweru ibintu byose by'umweru byahinduwe kuva kuri eta normal ikaza kugera ku aho ibumweru hari ibyangombwa biba byaravuyemo ahubwo hasigayemo ibyangiza umubiri niyo mpamvu tuba dushishikariza abantu kurya ibintu biri natire mu buryo bushoboka bwose ubibashe kubibona bikiva mu butaka niho ubona intunga mubiri nyinshi kuruta igihe ubiriye bivuye mu ruganda byaranyuze muri zo process zose wenda baranongiyemo n'ibindi bintu ugasanga ahubwo urimo urashyira mu mubiri ibindi bintu bitari natire biwangiza aho kugira ngo urye iby'umubiri ukeneye niho rero indwara zigenda zizamukira ibintu by'umweru byose binyuze mu ruganda kugira ngo bihinduke umweru tuba tugomba kubyirinda isukari benshi turayikunda benshi tuyikoresha mu bintu byinshi muri juice iri natireri usanga umuntu yongereyemo isukari n'ibindi bitandukanye ariko umuntu akibaza ni iki bundi dukwiye kuyisimbuza kimwe cyiza kitangiza umubiri kandi nacyo kiryoshye nuko nyine umuntu aba yaramaze kumenyera ibintu biryoshye ariko isukari ni ikintu twize kongeramo sinzi niba muri gahunda y'Imana yarigeze irema ngo tujye twukiramo isukari cyangwa byari bihagije ko turya ibintu cyangwa byari bihagije ko turya ibintu mu buryo byaremwe ariko iyo umubiri umaze kubimenyera uhita ukomerezaho umubiri burya urawutoza icyutoje uracyakira ni nko gukora siporo ushobora kuvuga uti ndashaka kudevelopa muscles zanjye nkagira ibituza nkagira amapinya bikaze rero muscles burya ntijya imenya imyaka ngo urashaje cyangwa se uri mutoya ushobora no kuba ufite imyaka 90 ukaba wadevelopa rwose muscles ugasa n'umuntu ukiri mutoya so umubiri icyutoje uragifata ni isukari nuko ushobora gufata ibintu bitarimo isukari kandi bikakuryohera ushobora gufata umwanzuro wo kutongera kuwukoresha kandi nta n'ikindi kintu gihari cyo kuyisimbuza kandi bigakunda ariko uramutse uvuze uti ngende ushaka ibintu biryoshye sinabaho ntafata ibintu biryoshye hari byinshi ushobora gukoresha ubuki ntabwo ari bubi buba bubi nyine ku bantu bamwe burababyibushya kandi iyo uriye bwinshi nawe biriya iravuga ngo ubuki bwinshi ntabwo ari bwiza ushaka kongera isukari mu mubiri ibyo bya metabolisme wenda ushaka ukagira utyo ukabona uzamuye isukari bitari ngombwa ariko utabashije gufata ubuki hari ikindi cyitwa stevia nayo ni ikimera burya ni ikimera nuko hari ukuntu bayiprosesa ikavamo ifu cyangwa se bakayihindura nyine nk'ibyo byo mu ruganda ikaba yaba umweru ariko ushaka kubona ikimera wakoresha ari ibyatsi ukaba wavanaho ari nk'icyatsi ukashyira mu mazi cyangwa mu cyayi nk'uko ushaka gushyiramo mante cyangwa se ugashyiramo indimu ibyo ushaka kubikora ugashyiramo iyo stevia kandi ikaryoshye ukumva rwose isukari irahagije ikindi gikora nacyo ni ziriya dates sinzi dates turiya tuntu dutoya turyohera cyane tujya gusa na reze tuba ari duto ariko cyo kiba ari kinini cya dates ku buryo ushobora kugisya ukakigira nk'igikoma gikomeye noneho ukagifataho n'ikiyiko ugashyira mu cyayi cyawe kandi ni ikimera ibyo rero ukumva kiranaryoha cyane ngewe numva kiruta n'isukari ukaba uriye isukari umubiri ukeneye kuko ari ikimera kandi kidaporosheje kiba ari urubuto haba harimo n'urubuto imbere uvanamo ukabisya bikaba igikoma gikomeye icyo kikaba cyazana isukari kibaha uburyohe washakaga kandi utiri gukoresha ya sukari y'umweru ntarahava aho ngaho nubwo nkuvanye muri menopoze gatoya hari amata y'ifu tubona aturuka hanze y'u Rwanda by'umwihariko hari amamarika abantu benshi bakunda usanga bati amata meza ni nido ati uyunyweye nido ugasanga mbese ni ibintu byaciye igikuba ariko noneho wagera nk'i Burayi cyangwa mu bindi bihugu ugasanga barakubwira bati ayo ngayo wiyanywa dore tunywe aya ngaya asukika niyo meza kandi twebwe n'aha ngaha muri Afurika ugasanga turarwanira nido ibyo wabitubwira hirya
ni bimwe twavugaga nyine by'ibintu byaciye mu nganda ura umuntu abashije kubikuraho cyangwa akabyevita ni ikintu kiza kuko burya process yo kugira ngo bazumisha amata bayagira ifu ari amata avuye mu nka bakayahindura noneho akaba ayifu bafatisha ikiko iriya ni process ndende ni ibintu bagenda bongeramo kugira ngo kiriya kintu kive kuba aragisukika noneho kize kongera kubifu iyo process rero niyo tuba twanga kuko izanamo n'ibindi bintu byinshi bashyiramo kugira ngo itinde ku isoko bashyiramo kugira ngo ye kwangirika ibyo byose nibyo twinjiza mu mubiri ugasanga nibyo biduteye uburwayi tutari ushaka kugera iburayi ugasanga rwose nta muntu ukoresha nido bakoze ibintu byo muri Afurika bajya kujugunyayo ya ntabwo rero ubumenyi ni ikintu cy'ingenzi ugomba kwiga umuntu agasobanukirwa neza ibintu ariye icyo bimufashije mbese unywa nido ushake niki ushaka kugera n'ubusirimu ariko umubiri wawe usobanukiwe neza urimo urungura ubuzima cyangwa urimo urabusenya ntabwo rero ibintu biri byanyuze mu nganda cyane ari byiza umuntu abashije kubireka byakongerera imyaka kandi bikaguha n'ubuzima bwiza ugakura ugasaza kandi utarwaye utarwaraguritse udafite ibibazo by'ubuzima wizaniye wihaye n'amafaranga yawe wabishyizemo yego tugaruka kuri menopause ni ibiki umuntu yakora mbere yuko agera mu gihe cya menopause kugira ngo yitegure kuzabaho ubuzima butarimo ibibazo by'imisemburo mu gihe azaba yarageze muri menopause ni ibiki umuntu agomba kwitwararikaho mbere kugira ngo menopause nigera bizakomeze nk'aho nta cyabaye ibintu bibiri by'ingenzi byo kwitaho muri amategeko ahari umunani twari twavuze kuko niyo y'ingenzi afashe ubuzima muri rusange ariko ushaka kwirinda ikibazo cya menopause ikintu cyitwa nutrition n'ikintu cyitwa sport ibyo bintu uko ari bibiri iyo ubyitondeye ntabwo menopause izagukubita nk'uko izakubita umuntu ungana uko ashaka urya uko ashaka udafite gahunda iyo watangiye kubijyamo hakiri kare menopause izashyirize ariko bizaza nti wumve ko bifite ariko nta kibazo cy'ubuzima bizagutera so siporo ni ikintu cy'ingenzi n'icyo kibazo cya siporo kigo hari uburyo umuntu agomba gukoramo siporo cyane cyane nk'abinjiye muri menopause gitandukanye n'abatarayigeramo gukora siporo isanzwe kwirukanka abantu akenshi usanga tujya muri siporo usanga twese turirukanka hari rero ibintu umuntu aba agomba gukora cyane cyane abari bafite gahunda nk'iyo byo kuvuga ngo ugomba kubaka amagufa ugomba kubaka muscle kuko iyo ugeze aho ni ukuvuga ngo muscle ziba zatangiye kurekurana umubiri uba woroshye amagufa aba uba ufite chance nyinshi zo kuba wavunika kubera ya misemburo itagikora ku magufa ngo uyakomeze abamama benshi barenze menopause baba bafite amahirwe menshi yo kuba amagufa yakwangirika wenda baramubwiye ibyago byo kuba amagufa yakwangirika cyangwa se yavunika aramutse aguye hari ibintu rero ugomba gukora muri siporo ukora byubaka kugira ngo icyo gihe kizagere ufite mentalite warubatse mu bwonko ufite siporo ukora kugira ngo ikore no ku bwonko siporo ukora kugira ngo yubake muscle yubake amara irinde ibinure ku nda irinde ibiro byinshi ubundi ikindi umuntu aba areba ni hari ikintu cyitwa visceral fat cyangwa se ibinure biri ku nyama zo mu nda hari ibinure turebesha amaso tubona hano inyuma nyine bigaragara hakaba n'ibinure byo mu nda ibyo binure umuntu wese aba agomba kubyirinda kuko niho indwara zose nyinshi zo mu nyama zo mu nda zituruka nkatwe nk'iyo abantu baje kutureba akavuga ati nshaka kunanuka turabyumva ariko ntabwo twagushyira kuri porogaramu tutarareba ibyo binure byo mu nda ngo bimeze bite kuko niyo ntego intego yacu ni ukuvuga ngo tugomba kubigabanya ku rugero bigomba kuba normali wananuka utananuka twebwe intego yacu ni uko kuko niho tuzi indwara zifatira kuri ibyo binure biza bikazenguruka ugasanga nk'umwijima uzengurutswe n'ibyo binure cyangwa se impyiko zizengurutswe n'ibyo binure ibyo binure rero kenshi na kenshi bigenda bizamura indwara kronike iyo tufashe nk'ibyo twavugaga ko
tufasha abantu kugira ngo babeho neza atari kugira ngo base neza bije bagasa neza ni byiza ariko bagomba kuvuga ngo mu mubiri wanjye mbayeho neza nicyo twebwe tuba dushaka kugeraho kugira ngo umuntu ababayeho neza muri rusange kandi atari akantu kamwe ufite usa neza inyuma ariko mu mubiri ibibazo bigiye byuriza nzamuri ingingo ya menopause nabivuze mu kiganiro umuntu umwe aranyandikira ambwira ngo kugira ngo wirinde ibibazo bya menopause no kugira ngo utazasaza vuba kuko iyo umuntu atangiye kugira muri menopause nabwo nibwo gusaza bita byihuta kubera iyo misemburo ibitagikora neza nkuko byari bisanzwe ati umwanzuro rero ngo yahawe na muganga sinzi niba ari ngo iterisi bayikuramo ngo ntusaza vuba n'ibibazo bya menopause nta guhura nabyo okay iki ntago nago na gihimbaraga wenda bwo afite uburyo we yabisobanura buri scientifique ntago nabihakana ariko burya imana yaturemye ifite impamvu ibintu za organe ziri mu mubiri wacu hari impamvu zihari kandi iyo biba ari ibintu byiza icyo gihe cyari kugera menopause yagera niba ari ibintu bifasha umubiri iyo iterisi wenda ikaba yane kwivanamo cyangwa hakaba izindi nzira ivamo inzira nk'uko n'ubundi process y'umumama hari ibintu bijya bisohoka kuki icyo gihe icyo kintu cyo niba koko ari ibintu bifite akamaro kuki tugomba kuyisazana kuko niho hari iyi misemburo yose ikorerwa muri za ovaire kandi ovaire ni amashami ni nk'intoki gutya za iterisi aho amagi agomba gukorerwa rero nubwo amagi aba atagikorwa ntabwo bivuze yuko akamaro ka iterisi ubwo kavuyeho tugomba kwica ikintu cyose kigusaba gukora operasiyo burya ugomba kuba wamaze kugitekereza kuko nubwo iba itagikora za hormone ku buryo buhagije ntabwo ziba zashizemo burundu ntabwo ziba zigihari gusa nuko wenda ziba ari nkeya zatangira kuzamuka zimanuka ntizikora akazi nk'uko zari zakagomba kugakora ntabwo rero nshaka kubishyiraho kubyemera keretse uwo muntu abisobanuye neza akavuga ati ni ukubigenda ariko ukurikije imibereho tubayeho no kwizera Imana ntabwo tuba tugomba kuvanamo ingingo runaka idafite ikibazo gikomeye ishobora kugutera mu mubiri ngo uvuge ngo ntabwo ngikeneye iyi organe yivemo oya ntabwo nta Imana nayo ifite impamvu yabiduhaye kandi tugomba kubigumana kugeza cya gihe keretse hari impamvu ikomeye kuko hari inzira nyinshi ushaka gukoresha kandi ukabaho bisanzwe byiza uri umumama ukuze ufite amahoro ufite menopause kandi udafite ibyo bibazo byose kandi ari ibintu natirere by'ubuntu bisobanutse wanagenda ugasoma ukabikora kuki ugomba kujya muri iyo operasiyo ingana gutyo kujya gukuramo ni ikintu gikomeye gukuramo iterisi ntabwo ari operasiyo yoroshye kandi biranababaza cyane n'igihe umara ukira kuki ugomba kunyura muri izo nzira ziruhije gutyo kandi no gusigara uri vide muri wowe wumva ko kandi hari ingaruka nyinshi hano hanze rega hari ibintu byinshi urumva abagore mubwirwa ibintu byinshi abagore babwirwa ibintu byinshi ku kintu kijyanye n'ubuzima bw'imyororokere cyangwa n'ubuzima bwo kuramba k'umugore kuko abagore iyo ubirebye igihe cyo kuramba kw'abagore ni gitoya ugereranyije n'icy'abagabo rero mubwirwa ibintu byinshi hari umuntu abantu bamubwira bati ibingibi byarakoze undi akabwira ati ibingibi niyo byakoze ugasanga umuntu yirirwa yirukanka mu bintu byakoze n'ibitarakoze none se hari igihe kigera menopause ikagaha umuntu agahenge hari imyaka runaka noneho umugore ageramo akituriza akabaho neza bishobora gutinda menopause ishobora gutinda gufata imyaka 5-7 nyuma ya 50 tube nko kuva kuri 50 kujya kuri 57 hari abagenda bakagera no muri za 60 ariko igihe kiragera ya misemburo nibwo umubiri umenyera nisinzi ko bigenda ariko ibyo bintu by'ubushyuhe bikagabanuka ibyo bintu byo kuba uri confused ufite mu mutwe hadakora neza utafata ibyemezo neza ubwo buribwe bwa hato na hato hirya no hino bigashira ugasubira mu buzima busanzwe ukabaho nk'abandi bose nuko akenshi iba yaraguteye uturwara tumwe na tumwe akenshi usanga nk'ibyo kandi tudakira tugumaho iyo udafashe imyanzuro ushobora kuba uri nko ku miti chronique ugasanga wenda ufite nka cya diyabete umaranye igihe kandi cyaraje kubera za hormone zahindutse aho kugira ngo ufate ibintu cyangwa se ufate imyanzuro yo guhindura ubuzima
ugahita ufata imiti ayigumaho rero kuri cyaje ugasanga wende ugeze no muri cyagihe cya menopause urakize ibyo bintu by'ubushyuhe biragabanutse ariko wa muti uracyawufite bwa burwayi burabwicaranye ya cholesterol iracyari hejuru wa mubyibuho uracyawufite ariko iyo usubije ubuzima inyuma ukagerageza kubaho ya mibereho myiza n'aya mategeko umunani twavuze ukayitondera wasubiza ubuzima inyuma kandi uburwayi nabwo bukagenda bugabanuka. Hajya ni ibiki abantu bakunda cyane kandi babamo cholesterol dukwiye kugabanya cyangwa kureka burundu? Nk'amagi, amagi hariho abantu barya amagi menshi. Kandi nk'iyo umuntu ariye rimwe ngo ameze nk'umuntu ariye igitebo. Hari umuntu rwose usanga yambwiye ejo bundi ngo n'umukiriya twagize aravuga ati njyewe ibinyama sinkizirya nirira amagi gusa ntisiryangana iki ati amagi ibiri buri munsi abiri ku munsi ntibe nawe ni make amagi abiri buri munsi hari umuntu ugura amagi y'igihumbi akayarya ari umwe nk'abana bato sigaye mbibona abana basore bakura ugasanga afashe nk'amagi nk'atandatu yakozemo umureti yose yaririye icyarimwe biriya bintu bizamura cholesterol cyane inyama zifiteho ibinure inyama z'inka ugasanga ikinure nacyo ni nk'inyama nka za nyama botsa nini ariko ugasanga ibinure nabyo ni byinshi biriya binure nabyo bigenda bizamuramo cholesterol amata menshi za fanta amafanta yo ni amasukari niyo agenda akagenda yiyakwimira akagenda akarema ibinure ku mubiri kubera ko biba bitakoreshejwe amasukari atakoreshejwe yabaye menshi cyane mu mubiri burya mu kacupa gatoya ka fanta hashobora kuba harimo nk'ibiyiko nk'icumi cyangwa cumi na bibiri by'isukari agacupa gato icupa rimwe rya fanta tumwe dutoya hashobora kuba harimo nk'ibiyiko icumi cyangwa cumi na bibiri by'isukari ubwo ikizazo ni ukunywa inzoga se ko wumva fanta utuyiko cumi na tubiri mu icupa rimwe yego ubirebye neza niyo wa gugolinga usanga harimo isukari nyinshi cyane nibura icumi cyangwa cumi na tubiri nko mu gacupa gato ka koka ushobora gusangamo ibiyiko cumi na bibiri utuyiko dutoya ibiyiko cumi na bibiri rero nk'umuntu unywa ako kantu akanywa n'icyayi akanywa na ji ziriya ji tugura muri za alimentation nazo ziba zirimo isukari nyinshi cyane cyane ziriya ji ugomba kongeramo amazi ziba zirimo isukari nyinshi ugasanga nibwo buzima umuntu abayeho mu gitondo buri munsi uhari ikintu cy'isukari unyweye iyo sukari rero niyo igenda ikuzura mu mubiri kubera ko itakoreshejwe igakora sitoke iyo sitoke rero ihinduka ibinure niho hahandi usanga inda itangiye kugenda izamuka ngo bayita nyakubahwa ugomba kuba uyifite kugira ngo amafaranga agaragare mwasobanukiwe neza cyangwa se mu buryo bw'incamake kuri menopause ibyo umuntu akwiye kwitwararikaho ibyo umuntu akwiye kwirinda ibyo umuntu akwiye kurya n'ibyo umuntu akwiye gukora mu buzima buhoraho kugira ngo menopause nuyigeramo izasange umubiri wawe witeguye cyangwa se imisemburo idahindagurika cyane ku buryo bigutesha umutwe umuntu utayigeramo ashobora kutumva ingaruka cyangwa se uburyo biryana ariko ngo ishobora kubiryana cyane ishobora kubigorana cyane ubwo rero birasaba ko abazabishobora cyangwa se abatazasobanukirwa neza uzegera Jeannette akabafasha akabaha ibitekerezo cyangwa akabaha umurongo mwabiyoboramo hanyuma indi ngingo numva twasorezaho niyo abantu bafite ikibazo cy'umubyibuho benshi nicyo kintu ariko umubyibuho ni nawe utera ibibazo byose wagiye uvuga ikibazo cy'umubyibuho ko ari kinini hari n'abantu bakora siporo kabisa ugasanga yarakomeje arabyibuha hanyuma urikubwira ati ngengera stress gatoya bitanu bihita byiyongeraho ati ngewe ndabyara icumi bigomba guhita byiyongera cyangwa makumyabiri ati ngewe ubwo urumva hari n'abajya muri menopause ubwo ngubwo bikiyongera ntabwo mbizi ku mpamvu runaka abantu ibiro biriyongera iyo umubiri utabahaye disipurine uyu mubyibuho abantu bawukorera iki ko hari n'abakora siporo ugakomeza ukiyongera ku kibazo cy'umubyibuho ntabwo umubyibuho burya ntupfa kuza haba hari impamvu umubyibuho waje ushobora kuba ari uburwayi ushobora kuba ari imirire ushobora kuba ari kudakora siporo cyangwa se byose bifatanyije biba byiza rero iyo nk'umuntu yegereye umuntu ubisobanukiwe akaba yamufasha ariko muri make umuntu ashobashije kwirinda ibintu bimubyibushye akenshi burya uba ubizi hari akenshi ubuze ikintu gituma ibiro byawe bizamuka ushobora gusubiza amaso inyuma ukavuga uti ntangiye
na maze kubyara namwe igikoma namwe isukari namwe mafanta menshi na rese sporo nari amasaha atariyo haba hari impamvu ni byiza rero ko umuntu asobanukirwa neza ngo ni iki kintu kituma ibiro byanjye bizamuka nago bipfa kuza gusa keretse ari uburwayi kubakora rero sporo ntibananuke haba hari nabyo bigendanye n'imirire imiri ukora sporo ariko urya gute warangiza ukajya kurya brochette ukarya brochette cyangwa se ukanywa nayo masukari yose ukarya iyo migati y'umweru n'iyo muceri w'umweru ukabivanga n'inyama burya hari ku buryo umuntu abagomba kurya kugira ngo yirinde kubyibuha ari bitewe n'ibiryo yavanze ko uko ibiryo wabivanze tuvuga ukarya umuceri n'ibirayi ugashyiraho n'inyama ushyiraho n'imboga nibura na salade byose n'ibishyimbo na deseri byose bikazaho ariko hari ukuntu ushobora kuvanga ibiryo ukabirya kandi ntibikubyibushye tuvuge nk'iyo uvanze inyama n'umuceri ubundi ntibyakagombye guhura uri kuri programme yo kunanuka ntabwo wakagombye gufata fekira cyangwa se ibinyamafufu ngo bivange na proteine ngo bihurire mu nda uri kuri programme ntabwo ari byo iyo ushaka kunanuka hari ibyo ugomba kuvanga n'ibyo utagomba kuvanga proteine zahagombye kuba zonyine cyangwa ukazifatanya n'imboga cyangwa na salade na n'ibinyamafufu nabyo ukabirya n'imboga ukwabyo ariko ntibihure mu nda icyarimwe ibyo bintu bizamura ibiro ubundi rero kuba ukora siporo ntunanuke nabyo bisaba ngo usobanukirwe ni iki ugomba kurya tuvuge mu gitondo ni ibihe bintu uvanga kugira ngo umve ko uhaze wariye neza utashonje kandi bitazamura ibiro hari nk'ibintu kenshi tudakonsidera cyangwa se tutibuka ukaba wenda umaze kuva ejo utarariye ukaba ugiye kurya mu gitondo ukarya umugati burya ntabwo cyangwa umugati n'icyayi cyangwa umugati na ji ibinyamafufu cyangwa ibintu by'umweru ukaba ari byo ufata uba ugomba gufata akantu ka poroteyine mu gitondo cyangwa se mu gihe breaking a fast kugira ngo ibiro bye kuzamuka niyo wafatamo ibinyamafufu ariko tukaba ari two dukeye ariko proteine zikaba arizo nyinshi proteine ntibivuze inyama ntibivuze amagi bishobora kuba ari na proteine z'ibimera ariko ukaba arizo wibandaho ubundi ugashyiramo ibinyamavuta nka avoka n'imboga wenda nka tomate ushobora gufata nk'umugati ugashyiraho avoka ugashyiraho tomate bikaba ari breakfast yawe cyangwa se n'iryo ryi waba urikoresheje rimwe na rimwe riri organic ukaba ukabyibuka ko mu gihe uri mu gutakaza ibiro ugomba gukoresha proteine ukabyibuka kuko hari ubwo tubyibagirwa asanga twiririye umugati n'icyayi icyayi wenda na bureba ibyo ni ibintu biri artificiel nabyo umuceri urimo mayoneze n'igi n'inyama ugasanga urabivanze ukuntu bishobora kukuzamurira ibiro kandi uzi kuri porogaramu yo kunanuka uvuga uti ngiye nkora siporo ikaba ariyo wibandaho gusa ariko burya twese tuba tugomba kubifatanyiriza icyarimwe siporo ikaba irimo amazi akaba arimo imirire ukaba uzi ibyo uvanga n'ibyo utavanga ntabwo ari ikintu kimwe wibandaho ngo urashaka kunanuka ni siporo kandi siporo ni iyihe ukora bitewe n'imyaka ufite ku bamama bakuze nkanjye hari siporo tuba tugomba gukora ntabwo siporo yo kwirukanka ntabwo ari iy'abantu bari muri menopause abantu bari muri menopause baba bagomba guterura ibyuma bagomba gukomeza umubiri n'amagufa ukajya mu byo kurya bikomeza amagufa byubaka umubiri ariko ukanaterura kugira ngo wa mubiri woroshye wegerane kuko wakwiruka wenda aribyo bintu ukunda rimwe na rimwe ariko ntiwibagirwe siporo ya resistance ituma umubiri wegerana naho ubundi wananuka wenda ariko ugasanga ufite wa mubiri unanutse akaboko kameze gutya iminkanyari yaraje ahantu hose biroroshye mu ijosi ugasanga harimo ibintu by'imihiro biba byiza rero iyo ukoze ya siporo ufite umuntu ugufasha nk'umukoci byakoroha ariko utanamufite nabyo wakwiga ukabaza ni izihe siporo wakora ushobora no kuzikora mu rugo ugakora pompaje cyangwa ku gikuta ukagenda usunika cyangwa se ukajya kuri bariko ukakora na pompaje kuri bariko cyangwa
push-ups. Yeah, ibintu byose bituma umubiri wegerana. Naho ubundi ushaka kunanuka ariko ugasa n'umukecuru. Eh, mu mama ngo abyibushye afite umubiri gutyo utenderana. Ngo aba yarashimye urugo niko bavuga. Eh. Eh, ari n'ababishima mu rusengero. Bati rwose batimura wana ko noneho bati gusa nyine biterwa n'imyemerere nanone. Hari abantu bemera ko kuba umubiri wari developed ukaba munini ari ikimenyetso cy'iterambere kandi ugasanga ntabwo batekereza inyuma y'uwo mubiri ntabwo batekereza ibiri hanze y'uko abyibushye bingana gutyo ngo amenye ngo kuba mbyibushye se ni byiza ku mubiri wanjye cyangwa ni ukugera gusanga abantu batekereza uko meze neza kandi ntameze neza biramutse ubikoze aribyo wishimira nta kibazo ariko ukabuzi neza neza mu mubiri wawe nta kindi kibazo kirimo kuko akenshi ibintu nk'ibyo bigaragara inyuma no mu mubiri za visceral fats bavugaga ziba ziri hejuru ugasanga uko ziri hejuru niko n'ubundi afitemo akabazo wenda k'umuvuduko ka rubaga impande k'umwijima kutubaze nk'utwo tugenda tuzamukira kuri bya binure bigaragara inyuma ariko n'imbere nabyo birimo si umuntu wese aba afite uko yikunze hariho abakunda kubyibuha hari abakunda kunanuka hari abakunda ibibuno binini hari abakunda so umuntu yabaho uko abishatse ariko ukamenya ngo n'imbere ndishimye nishimiye wenda uko meze inyuma ariko se mu mubiri naho ni sawa ibyo rero ugomba kubimenya cyane cyane kuri ka kabazo ka visceral fat zitari hejuru cyane yego tugana ku musozo rero nago hasi ibibazo ntago negeze ngo hari umuyo gutekererezamo cyangwa se ngo nawe udusharinge ibyo ushaka ushingiye no ku kiganiro twakoranye ubushize Ibyo nifuza ku banyarwanda ibyo donc bakeneyeho cyangwa ibyo wababwira kuko nawe buriya hari ibintu byinshi maze kwa userva cyangwa se maze kubona society ikeneye cyo nabwira ni ukwibeshaho ku mibereho myiza ukiga uburyo wabaho kandi udafite stress akenshi abantu benshi bananijwe n'akazi kenshi cyangwa se stress iri ku rwego rwo hejuru hari abantu benshi badasinzira kubera akazi kenshi bafite si bibi gukora ariko nanone ugomba kugira nawe ukamenya ko ugomba kwiha igihe akazi ntikazashira akazi gahoraho ubwo rero wabaho ubuzima bujyanye n'uburiwe utivunye cyane yego ntureka akazi ariko kandi ukamenya ko nawe ubuzima bwawe bufite akamaro udahari ibyo bintu byose byahagara so ubuzima nibwo bwa mbere kubwitaho ni ikintu cy'ingenzi kandi bigahera no kubana burya icyo utoje umwana uko umwana akuze mu muryango nawe niko azakomeza kubaho niba mu rugo banywa inzoga abana bazamenyera ko nabo bagomba kunywa inzoga niba mu rugo barya ifiriti buri munsi bavuga ko nibyo biryo niba bataryama kare nabyo bazakura gutyo so ni byiza ko abana bakura bakakurira mu kintu cya discipline y'ubuzima bagasobanukirwa neza ko hari ibintu batemerewe bakiri batoya ku buryo bizaborohera mu gihe kizaza bakabyirinda bakabasha kubyirinda ni naho n'ibi bintu by'amadroge bizamuka cyane bigenda bituruka kuko nta discipline ihari umwana arakora icyo ashaka ntago tubakarira cyane akirakaza ukavuga byihorere noneho buhindure ugasanga akuza atyo no mu gihe ibyo bintu byose ajya kugerageza akabijyamo kuko nta kintu kimutangira nta kintu bimubwiye akazi usanga yarundutse akarundukira muri ibyo bintu so ikintu cya discipline y'ubuzima gufata imyanzuro hakiri kare abana bakiri batoya ni ikintu cy'ingenzi kugira ngo sosiyete turimo turebe imbere izaba ari iy'abantu basobanukiwe bakora ikintu bagitekereje kandi bafite umugambi w'ubuzima atari gupfa kurya gusa utazi impamvu urya ukarya kuko ari amasaha yo kurya ukarya ibihari kuko bihari utavuze uti iki ngiki ntago nkemerewe ukafata ibintu byose kuko abandi barimo babikora utari uko wowe ufite imyanzuro y'ubuzima wafashe ariko iyo bitangiye bakiri batoya birabafasha yego bivuze ngo igiti kigororwa kikiri gito abagize umugisha mukaba mufite abo murera mukwiye kubatoza ibingibi Jeannette avuga hakiri kare akamenyera ko kubaho atarya isukari nta kibazo bishoboka ukamuha amata akayanyweraho nta sukari yongereyemo kuko amata nayo ubwayo aba arimo ibindi bintu
umubiri ukeneye kongera kuyungurura kugira ngo usigazemo ibintu bitunga umubiri. Rero niwongera imisukari biba ari ikibazo. Abimenyere gake gake bizakunde. Hanyuma umubare w'abakugana n'abakubuze babaye benshi. Birirwa bampamagara ngira ngo batekereze uko ari ngiyewe muganga. Muganga n'uyu nguyu ntabwo ari ngiyewe. Ubiri guhandura ngo gute kibazo cy'abantu bakugana babaye benshi. Turimo kubafasha tugenda tubahabana amarandevu twafashe system ya randevu biroroshye iyo umuntu azigiye uzamufashiriza aragitegereza kandi akumva ko atabonye umwanya ubu bishoboka ko igihe cye kizaza ariko kubyihutirwa bihutirwa turabafasha tugerageza kubazanamo ubundi aba online nibo baduhamagara cyane ati muradufasha mute abari online nabo twashyizeho systeme Mardin kuwa gatatu no kuwa kane nibwo dufasha abantu bari online tukabavugisha tukavugira ibyifuzo byabo tukabakorera ama programme ahwanye n'icyo bashaka kugeraho tukayaboherereza bari kure bari kure byo rero turimo kugenda nabyo tubishyira muri systeme abantu batatubonye batwihanganire ntago twateganyaga ko tuzaba busy cyane byaradutunguye ubwo rero hari abo tutabashije gusubiza ariko gahunda turayifite ko turimo kugenda tubazanamo buhoro buhoro uko tubishoboye yego batwihanganire kandi dusabye imbabazi Jeannette ni umuntu ukominika ariko nyine bikaba biri ku murongo iyo ubikoze nyine ugatekereza ko kanya ari bukwitabe nanjye nyamubura mwo kabyaranywe mujye mwihangana akazi aba bantu bakora bibisaba ko uha umuntu umwanya mutega amatwi mukurikirane hanyuma ufate n'undi kuko zigiye usondeka buri muntu nta numwe wafashwa nk'umunutritionist ugiye tujye gusoreza iki kiganiro ku ibanga ry'ubuzima iryo ni ryo banga ugiye kuduha uyu munsi ibanga ry'ubuzima nk'umunutritionist nigeze kuganira n'umuntu witwa Mpyisi ambwira ati ubuzima bwaba ari bwiza nta muntu ugira umujinya nta muntu uvuga nabi icyo kintu cyonyine atudagira umutima mubi muri wowe utagira urwango udakorera abantu nabi habangarira uti ryo ngiri ariko noneho nkubaje nk'umunutritionist bana mubaje nk'umupasteur ibanga ry'ubuzima ubundi ni iriye ibanga ry'ubuzima ni byinshi bifatanyiriza hamwe niko nabivuga nta kintu kimwe kihagaze cyonyine wavuga ko cyakubeshaho neza kihariye icyo navuga ni ari amategeko yose uko twayavuze umunani ariko iyo nkurikije wenda umbajije uti muri ayo yose ni irihe wa shyira imbere yego nubwo ibiryo ari byiza nubwo amazi ari meza siporo mbona ariyo ya mbere mbona siporo niyo ya mbere kuko uburyo ukoze siporo amaraso arabuja aragenda mu mubiri kandi amaraso ni ubuzima niho hari ubuzima bw'umuntu mu maraso iyo amaraso ameze neza nta burwayi burimo akaba abasha gutembera akajyana ibyo biryo byose twariye akaba arijyana mu mubiri za organe zose zikabona ibyo zikeneye ibyo kurya yego ugomba kuba wariye ariko kurya ukicara utakoze siporo ukanywa y'amazi ukicara ntubuje nanone usanga ntacyo uba wungutse ibyo byose rero nubwo bifatanyiriza hamwe ariko ku ruhande rwanjye njyewe niba ari iyo nkunda wenda simbiza ariko ikintu cyitwa imyitozo ni ikintu cy'ingenzi tutagomba kwibagirwa kandi akenshi nk'ibyo twavuga kuri menopause usanga iyo tugeze muri iyo myaka nyine ya 50 ni igihe cyo kwicara ni igihe cyo kureba kuri televiziyo ni igihe cyo kuba kuri telefone ni igihe cyo kuganira n'abandi wicaye ni mu rugo ni mu modoka ni aho ugiye muricaye ariko cya gihe cyo kubuja cyo kugenda hanze cyo guhumeka umwuka mwiza kikabura rero biba byiza iyo ubyitayeho ukabyira amasaha adahinduka ya siporo niyo yaba 10 yaba 20 ku munsi ariko ukamenyangwa ku kantu ni nk'uko utibagirwa kurya ntabwo wibagirwa ko nubwo urya ari uko ushonje ariko siporo umubiri ugomba kukubikwibutsa kandi iyo ubimenyereye ukajya muri siporo buryo iyo igihe kigeze kuyikora umubiri wakubwira uti haguruka ugende siporo ni ngombwa rero ko utagera muri cya kintu ngo ndarushye ugahura nzayikoresha bikaba bya bindi uhora wigizayo none ukazisanga utakinabibashije no kugenda kuzamuka esikariye ukagenda wahagira akantu gato cyane
So sport njyewe nyibonamo nk'ikintu gikomeye kuruta ibindi byose. Yego. Reka dushimire Jeannette, dushimire abakurikiye ikiganiro by'umwihariko bagikuyemo amasomo abafasha mu buzima. Jeannette ndagushimiye. Nyagasana komeza gushyigikire kandi aguhe ubushobozi bwo gufasha abo bantu. Miliyoni n'abantu n'umubare ufatika mu Rwanda kandi kuyigeraho ni vuba cyane. Uzayirenze. Miliyoni ni bake. Birasaba gutekereza benshi. Kuko miliyoni uzabafasha mu gihe cya vuba nta kandi ntago wahita ubireka. Sibyo? Ndagushimiye cyane. Wakoze ndaza kubaha nimero ku bantu bakeneye kumukontakta cyangwa se kubaza. Abirenze ibyo mba nabaje hano mu kiganiro ngiye mba nabaje nk'umunyamakuru ntago mba nabaje nk'umuntu ufite icyo kibazo ngiye ntago ndi umudamu ntago ndi muri menopause ariko mwebwe ushobora kuba ufite icyo kibazo ukeneye kumubaza ibyo ntabajeje cyangwa ukeneye kumwegera umubaze n'utuye du sport nakora nkajya nkikoresha muri karitsiye akaba yabikubwira kuri telefone cyangwa se ukaba mwamwegera ukamubaza mwiyije nanwiye kugira ngo bigende neza gutyo tugafashanya wakoze cyane nyagasana kugirire neza murakoze cyane.